Bashuti mutwumva bakunzi baradi inkora mutima banje kubaramutsa mu izina rya Yesu Kristo. Enda banza mbibwire amazina yanjye nitwa Bazubagira Pidansiene. Ndi umukristo nsengera mu itorero rya Nyarugenge ADEPR, nkaba n'umukozi w'Imana muri iryo torero. Ndi umubwiriza butumwa bwiza ku mudugudu wa Nyarugenge. Mbere rero yo gutangira, mbaho ubuhamya bwafasha abantu kandi buvuga imbaraga z'Imana, bukereka n'abantu uburyo Imana ikorera imirimo n'ibitangaza mu bantu bayo. Reka tubanze dusenga Imana. Mana Data, turagushimye. Turagushimye kuko uri Imana y'imbaraga. Turagushimye kuko uri Imana y'urukundo. Turagushimye kuko uri Imana idahinduka mu bihe byose. Uba hose kandi uri Imana mu bihe byose. Kandi urukundo rwawe ukunda umwana w'umuntu ntabwo rujya ruhinduka. No mu bihe bibi urukundo rwawe rubana natwe. No mu bihe bigoye urukundo rwawe rubana natwe. Mana, turagushimye. Izina ryawe rero nirihabwe icyubahiro kubw'imirimo wakoze, kubw'imirimo wakoreye abantu bawe, no kubw'imirimo wankoreye ubwanjye. Ndabishimiye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Nkuko nifuje yuko turi bubane muri uyu mwanya, tuvuga imbaraga z'Imana ndetse no gukomera kw'Imana, tuvuga ijambo ry'ibyiringiro rihumuriza abantu ndetse no mu bihe bibi ritwereka yuko Imana iri kumwe natwe. Dusoma ijambo ry'Imana, dufate Bibiliya zacu dusoma ijambo ry'Imana. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohani ibice 9, turasoma umurongo wa 3. Haravuga ngo Yesu arababaza ati, uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Tugarukiriza aho ngaho. Iryo jambo nifuzaga yuko riri budufashe, kandi riri budufashe muri uyu mwanya w'ubu buhamya, kuko ni ijambo rigaragaza yuko no mu bihe byose Imana ibiri kumwe natwe, kandi birigaragaza yuko ritwereka yuko no mu bihe by'ingorane no mu bibazo twaba dufite Imana ibibizi. Ntabwo Imana yo ibi biyobewe. Kandi ijambo ry'Imana riratubwira mu rwandiko Pawulo yandikiye Abanyeroma 5:18 ku murongo wa 28, rivuga ngo kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza. Byumvikana yuko iryo jambo ritubwira yuko no mu bihe by'ingorane Imana ibiri kumwe natwe, kandi hari umugambi mwiza Imana ibidufiteho. Imana yacu ishimwe. Mu buhamya bwanjye rero nifuje kubaha muri uyu mwanya, ubuhamya bugaragaza imbaraga z'Imana, ubuhamya bugaragaza gukomera kw'Imana, ubuhamya nifuza yuko bwahumuriza abantu mu gihe nk'iki, mu minsi nk'iyi, abantu bakagira ibyiringiro yuko imbaraga z'Imana ziriho mu bihe byose. Imbaraga z'Imana zibana natwe mu bihe byose. Imbaraga z'Imana no mu bikomeye ziba ziri kuri twebwe. Ntabwo navutse ndi umukristo. Narahamagawe nk'uko n'abandi bose bafite ubuhamya abahamagawe. Nanjye nahamagawe n'Imana ku itariki 28 z'ukwezi kwa 4 mu mwaka w'1992. Yesu Kristo amaze kumpamagara, naramwitabye kandi naramukurikiye
maze kumva ubutumwa bwiza, maze kumva ijambo rye, numva uko yifuza yuko namera, ijwi rye riranyegera riranyongorera, nanjye ndaryumvira kandi ndarikurikira. Kuva icyo gihe kugeza kuri uyu munsi wa none, nagiye mbona urukundo rw'Imana, nagiye mbona imbaraga zibonerwa muri Kristo Yesu. Maze gutangira urugendo, ubwo nabatijwe ku itariki 6 z'ukwezi kwa gatandatu muri uwo mwaka w'1992, Imana igenda ingirira neza, Imana igenda inkomeza, Imana igenda inyobora inzira. Ariko igihe kigeze, bigeze mu mwaka wa 1993, kuko burya bizera dusenga Imana ivuga, dusenga Imana ikora, dusenga Imana tuvuga ikatwumva kandi nayo ikadusubiza. Ntabwo tujya dusenga Imana itavuga, nubwo tutayibonesha amaso y'umubiri, tujya tuyibona mu mirimo yayo, ijwi ryayo ryo turaryumva umunsi ku munsi. Muri uwo mwaka w'1993 nibwo ijwi ry'Imana ryatangiye kujya ringenderera rintegura. Navuga ko Imana yanteguraga muri icyo gihe, ijwi ry'Imana rikajya rimbwira ngo tinye ukube nka Danyeli, ngo kuko ngo ibikomeye biri imbere yawe. Ntabwo nabashaga kubishyikira. Ubundi Imana irambwira ngo ntabwo uzi icyo umuryango wawe ngiye kuwukoraho, ngo ariko nzabana nawe. Undi munsi Imana irangenderera, marayika w'Uwiteka andirimbira iriya ndirimbo ya 47 ivuga ngo nibwo ugeze mu magorwa, ngo ariko ngo niwizera ngo nzabana nawe, ngo kandi nzakora ibitangaza. Ibyo byose naragiye nakomezaga kubyitaho, ngakomeza no kubizirikana ku mutima wanjye, ariko nkarushaho no kugira ubwoba cyane, nkavuga ntariko semana nibiki byenda kumbaho, nibiki biri gutegurwa imbere yanjye. Ariko imbaraga z'Imana zigakomeza zikankomeza. Kandi muri icyo gihe nibwo Imana yakomeje kugitubwira ngo amaraso menshi agiye kumeneka muri iki gihugu. Ntago twabishyikiraga, ntago twabyumvaga, ariko igihe cyarageze birashyika, kandi igihe cyarageze imbaraga z'Imana zibana nanjye. Ubwo nakomezaga gusenga mvuga ngo Mana, umuryango wanjye icyo ugiye kukoraho ni iki? Ariko sinigeze nsobanukirwa. Icyakora bigeze muri 94, ubwo amarorerwa yagwiraga iki gihugu cyacu, nibwo iby'Imana yambwiye byashyitse. Imana yarankomeje, Imana ingirira neza. Ubundi njyewe mvuka hariya mu karere ka Karongi mu ntara y'Uburengerazuba. Jenoside itangira, ubundi yagiye itangira mbere guhera za 90, hariya aho twitaga mu ntara ya Kibuye byatangiye mbere, mu karere aho bitaga muri komine Rwamatamu hagiye haba ibikomeye, abantu bakicwa, ibyo tukagenda tubyumva, ariko ntitumenye ko bizagera ubwo bikomera cyane hakabaho jenoside ikomeye nka kuriye. Ariko abasengaga Imana, Imana yagendaga iduhishira ibikomeye biri imbere. Nanjye nakomeje gukomera ku Mana, nkomeza kwikomeza ku Uwiteka, nkomeza kumukurikira ndetse no kwifuza kugira ngo nkomeze kumva ijwi rye, no kugira ngo nkomeze kumva inama ye, kuko numvaga nta handi ibyiringiro byaba biri, kandi numvaga yuko muri ibyo bikomeye biri gutegurwa, kuko Imana yo ntahihishwa, numvaga yuko nta wundi wankingira ari Imana yacu. Ubwo rero ku itariki
eshanu z'ukwezi kwa kane muri 1994 nibwo navuye hariya mu ntara yitwaga prefecture ya Kibuye. Niho navuye yo ku itariki 5 z'ukwezi kwa kane ndazanza hano Kigali. Nari maze kwabona akazi maze amezi 3 mfite akazi hano Kigali, ariko naragarutse ndaza ngeze hano Kigali ku itariki 6 nibwo uwari umukuru w'igihugu Habyarimana yapfuye. Twe twabimenye mu gitondo. Muri icyo gitondo rero abantu batangiye kwicwa hano mu mujyi wa Kigali, nibwo nongeye nsubira muri amasezerano y'Imana yagiye impa ndavuga ngo Mana wansezeranije kuzandinda, ariko ndakwinginze kugira ngo uzandinde. Icyo nari nshyize imbere cyane byari ubugingo bwanjye. Hari naho nageze tugeze mu bikomeye, twaje kugera mu bikomeye. Abantu bagendaga bahana abandi, nta muntu wakwemeraga yuko mwabana mu nzu ye, kuko byari bikomeye kandi byatinyishaga abantu bose. Ni ibintu byumvikanaga, ariko hari abantu bagiye batinyuka, hari abantu b'Imana bagiye batinyuka bakavuga bati uyu muntu nubwo ari mwene data akaba ari mu bwoko buhigwa. Hari abantu bagiye bakomeza imitima bakemera kubana natwe. Ubwo nari ndi hariya mu Kimicanga, hari umugabo witwa Nsengamungu yari umukristo nawe mu itorero rya DPR. Kuri iyo tariki ya 6 mu ijoro nibwo nabashije kujya kurarayo, nabyo byari mu muteguro w'Imana. Rya jambo nababwiye dutangira rivuga ngo kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza. Hari akantu kabaye gato kagaragaraga nk'aho kari akabazo, ariko hari umuteguro w'Imana kugira ngo kurindwa kwanjye kubashe kuboneka. Twabaga mu kumba k'umuntu wari umukozi w'Imana aho ngaho mu Kimicanga, nari kumwe na murumuna wanjye yigaga hariya kuri apase mu ishuri ryisumbuye rya apase. We ntabwo yabashije kubaho ubwo jenoside yabaye ari hariya mu karere ka Karongi ariho tuvuka, niho yaguye. Ariko ndashima Imana yuko nawe Imana yari imaze kumutegura, yarakijijwe, yari amaze gukizwa. Ariko ndashima Imana ko n'ubuhamya bwiza bwe bwa nyuma numvise nawe yagiye yaramaze kwakira agakiza. Ubwo rero abantu twabanaga ako kantu kaje gucamo navugaga, inzu twabagamo, akumba twabagamo, uwo munsi ku itariki 6 baje kugasenya mu buryo bw'ibitangaza, mu buryo butumvikana, ariko wari umuteguro w'Imana nk'uko nababwiye. Ni rya jambo nkiriho kubakunda Imana byose bifataniriza hamwe kubazanira ibyiza. Naragiye mvuye ku kazi nsanga ka kazu bakabomoye iruhande rumwe, abantu bari baraho bakuru, nari nkiri umwana w'umukobwa mutoya, baravuga bati byari byo byose uyu mwana akwiye gushakirwaho kurara, kuko uwo murumuna wanjye yari ari muri vakanse aho ngaho mu rugo. Nibwo rero bakoze akanama basaba yuko umugabo witwa Nsengamungu narariwe. Ndagenda ndariwe mu gitondo cyo ku itariki 7 saa 11
nibwo numvise nkomangira mu cyumba nari narayemo arambwira ati yewe atumenye habaye kudeta ati muri radio ati harimo musique classique ati kandi ati turi kumva n'amasasu menshi nanjye ubwo ndabyuka turagenda tujya hanze dusohotse nibwo batubwiye bati Habyarimana yapfuye ariko ubwo hafi yacu bugufi bwacu abantu batangiye kwicana ndibuka ko muri iyo mizi mu kuri uwo munsi hari umumama umwe batemeye inyuma y'inzu narindimo ariko kuko Imana yari yaragambiriye ngo izabana nanjye yakomeje kubana nanjye kandi yarankomeje mbana n'uwo muryango igihe cyarageze rero biba ngombwa yuko uwo muryango twari turi kumwe bahunga ariko ndashima Imana ko nabonye n'abantu b'Imana ntabwo nabaye ngenyine nabanye n'abantu b'Imana twagiye twegera Imana tugasenga tukagira ibihe byo kuba bugufi bw'Imana tukagira ibihe byo kwiyeza cyane cyane nge ku giti cyanjye nakurikiranaga n'amakuru y'ibyabereye hariya aho navukaga amakuru rero byaje kugera hagati hari umupolisi umwe twasenganaga aza kumbwira amakuru yuko hariya ku kibuye ibyabereye ari amarorerwa arambwira ati nta n'uwo kubara inkuru ariko yabivuganga nk'umwana w'umuntu ariko Imana yo abo kubara inkuru yarabizigamiye barahari na n'ubu ngubu tujya tubabona tubana nabo nabo bazirikana imirimo y'Uwiteka Uwiteka yakoreye muri bo igihe rero cyarageze nsenga Imana ndavuga ngo mana ndakwinginze wakira ubugingo bwanjye nageze nubwo mbwira Imana ndayibwira ngo kubaho ntabwo nyibyifuza nageze ubwo numva nakiza n'inkeneye mu isi kuko nari maze kumenya yuko umuryango wanjye bose bashize kandi iyo narebaga ibyari biriho nabonaga yuko n'umuntu wasigara muri iki gihugu nta byiringiro byo kubaho urumva nabaga nagize intege nke z'umubiri burya zijya zidusatira intege nke umubiri ujya ucika intege ibyiringiro bikabura ariko abahanga bo kuvuga niho bajya bavuga ngo na nyuma ya zero Imana irakora kandi koko nanjye nabibonye nk'ukuri ubwo uko nasenga guko nabwiye Imana Imana nanjye nyemerera banyice ndasenga Imana ndavuga nti Imana ndashaka gupfa kuko nasobanukiwe neza yuko abapfuye bapfiriye muri wowe ntateka bazacirwaho ukundi kandi nasobanukiwe neza yuko abapfiriye muri wowe baruhukira mu gituza cyawe ninginga Imana ngo inyeze hanyuma nanjye mfi ubwo urumva nayo nagize intege nke z'umubiri nibagiwe ya masezerano Imana yari yarampaye ya masezerano yo kurindwa ya ndirimbo marayika yandirimbiye akambwira ngo nibwo ugeze mu magorwa ngo ariko wizere ngo Imana izakora ibitangaza kubwo intege nke z'umubiri sinibuka ayo masezerano sinibuka ko Imana yambwiye ngo ibikomeye biri imbere yawe ngo tinyuka ube nka Danyeli kuko Danyeli nubwo yageze mu bikomeye ariko imbaraga z'Imana zabanye nawe ariko kubwo gutinya k'umubiri no kubw'ibyo nabonaga muri icyo gihe sinibuka yuko ngomba gukomera sinibuka yuko nzabaho ngatekerereza abantu imirimo Uwiteka yakoze
ariko Uwiteka Imana yacu nahabwa icyubahiro kandi nashimwe kuko ibyo yavuze arabisohoza. Iyo yavuze ngo azabana nawe abana nawe, iyo yavuze ngo nzagukomeza aragukomeza, iyo yavuze ngo nzakwitaho akwitaho, iyo yavuze ngo nzakugaburira arakugaburira, iyo yavuze ngo nzakwambika arakwambika, iyo yavuze ngo mubikomeye nzakurinda arakurinda. Ibyo narabibonye, nanjye ndi umugabo wo kubihamya. Ubwo rero nsenga gutyo, Imana yo ntabwo yivuguruje ku byo yari yarambwiye, yakomeje ku masezerano, ikomera ku masezerano yampaye, yarandinze. Mu by'ukuri nabonye abantu b'Imana barangaburira. Ubwo wa muryango twabanaga muri kiriya gihe baje kugera ubwo nabo barahunga, kuko abantu bari mu mujyi wa Kigali baje guhunga amasasu, nabo barigendeye. Ariko dusezeranaho amahoro, bandirindimbira iriya ndirimbo ivuga ngo ku Mana bene Data, turayiririmba dusezeranaho ku Mana bene Data, aho ari amaso yabaraya. Baragenda nanjye nsigara muri ya nzu, ariko nayisigaranyemo na Yesu. Haleluya, nayisigaranyemo na Yesu. Nabonye Yesu ukora imirimo n'ibitangaza, nabonye Yesu gabura, nabonye igikona nka kirya cya Eliya. Muri uko kuntu nasengaga, kuko hari hariho n'ikintu kibi cyane cyo gufata abakobwa n'abagore ku ngufu, ariko nasenze Imana ndayibwira ngo Mana, urupfu rw'ica umubiri ndarwemera, ariko ndayibwira ngo urupfu rw'ica ubugingo ntabwo ndwemera. Nashakaga kuvuga iki? Narayibwiye nti Mana, ntabwo nshaka ko bari bumfate ku ngufu, icyo kintu ndacyanze imbere yawe. Mana, ndongera nyibutsa, shuti muri kunyumva, waba waramenye Kristo waba utaramenya Kristo, ndagira ngo nkubwire ngo Imana irarinda. Kandi iyo wagambiriye kudakora icyaha, Imana nayo irakurinda. Imbaraga zayo ziba kuri wowe. Kandi ikindi nashaka kwibutsa abanyumva, nababwira ngo mugitware mu mitima yanyu nk'icyifuzo. Hari ikindi kintu nabwiye Imana, nibukije Imana, ndayibutsa mu bigeragezo nari naraciyemo muri iyo minsi nari narakijijwe. Nari narabwiye Imana ngo uzandinde gukora icyaha, uzandinde kwishushanya no kwiyoberanya. Birashoboka umukristo ashobora kugwa mu cyaha kitari kitumanano, ushobora kwikanga wavuze nabi, ushobora kwikanga watekereje ibinyuranye n'ubushake bw'Imana. Intege nke za muntu zijya zinyuranye n'ubushake bw'Imana, ariko abamenye Kristo dufite uburyo turwana n'izo ntege nke ziturwanya, tugatabarwa n'imbaraga z'Imana. Muri icyo gihe nibukije Imana, nyibwira uburyo mbere ya Jenoside najyaga nca mu bigeragezo, abantu bajyaga bashaka kungerageza, bashaka kungusha mu cyaha cy'ubusambanyi. Izo ntambara nahuye nazo ngeze rero muri icyo gihe byari bikomeye, nibukije Imana. Shuti muvandimwe, jya ugira ikintu cyiza wibutsa Imana mu mibereho yawe, mu rugendo rwawe. Nibukije Imana kuko muri icyo gihe twari turimo, muri kuriya kwezi kwa kane, kwa gatanu, kwa gatandatu, icyenda na kane, twabanaga n'Imana. Njye ku giti cyanjye, Imana twari twegeranye cyane,
Imana nayumvaga nka mugenzi wanjye, Imana nayumvaga nk'inshuti yanjye, Imana nayumvaga ijwi kwijwi, twarabanaga ijwi kwijwi, nitwabonanaga maso ku maso, ariko Imana twari turi kumwe. Tujye inama rero, ndayibwira, ntumva rero Mana, ndayibutsa, ntiwibuke kirya gihe, kirya gihe uziko ntigeze nguhemukira, kirya gihe uziko kirya gihe nigeze nguhemukira ngo nemere ibihendo by'abana b'abantu hari abakomeye. Nibuka hari umugabo umwe washatse kongerageza arambwira ngo tuzasohokane, yarakomeye, yari umuntu wa kabiri muri ministeri nakoragamo, umuntu wa kabiri kuri ministeri, urumva ko uwo muntu akomeye. Ariko twebwe ntago tujya dukangwa n'abakomeye cyangwa n'ubutunzi, cyangwa ntago tujya dushukwa n'ubutunzi cyangwa n'ibyo abantu badushukisha. Cyo gena ari umukobwa muto utagira n'amafaranga ashobora gukushukisha umwanya ukomeye yari arimo, cyangwa n'ibyo ashobora kumpa, arambwira ngo arashaka ko tuzasohokana. Naramubwiye nti ese kushaka ko tuzasohokana, nkaba nzi yuko utavuga Yesu udakunda Yesu, ngiye nkaba nkunda Yesu kandi nkaba mvuga Yesu kubinyuzu yari ibya Yesu, iyo sorti twagirana nawe yatumarira iki? Nge numva ntacyo yatumarira, kuko nge navuga Yesu kandi wowe ibya Yesu biragusharirira. Ntabwo rero nti ntabwo nshobora gusohokana nawe. Icyo gihe yashatse kunsingira, burya no muri Kristo tugira imbaraga z'umubiri. Naramujuguse mutankari ndamuga ngo nuti hano zarimbuka. Nakomeje urugendo, ibyo simbivugaho ubuhamya bwinshi, ariko kwari kugira ngo mbereke yuko umukristo akwiye kugira ikintu yibutse Imana mu gihe ageze mu bikomeye, akayibwira ngo Mana, nyibuka ko nanjye mu gihe nk'iki nanze kuguhemukira, naguhesheje icyubahiro nkaguhesha agaciro, nawe umesha agaciro mu gihe nk'iki. Ayo magambo nayabwiye Imana, Imana yaranyumvise kandi iranyegera cyane. Haleluya. Imana yaranyegereye cyane. Imana yumva gusenga kwanjye. Ndayibwira nti ndashaka yuko ndinda urupfu rw'umubiri ndarwemera, ariko ntabwo nshaka urupfu rw'ubugingo. Undinde kubohozwa ku ngufu. Ariko urupfu rwo nageze ubwo natinyuka. Tinyuka imibabaro yo muri iyi si. Ndayibwira ngo Mana, nibyo koko barimo barica abantu, ariko ndakwinginze bahere kumano, bazamure bacamano, bacinoki, bacamatwi, bakate ingingo zose kugeza igihe bari bundangirize, ariko nzi ko hirya y'ibyo uri bunyakire mu gitoza cyawe. Imana ishimwe kuko kugambirira gutyo kwari kubw'imbaraga z'Imana. Ni kubw'imbaraga z'Imana, ni kubwo gukora kw'Imana. Suti bavandimwe, Imana irakomeye cyane, kandi Imana ni urukundo. Ndi kuvuga urukundo rw'Imana n'imbaraga z'Imana. Imana yarandinze ntago yabyemeye, Imana yarangaburiye, nabonye igikona nka kimwe cya Eliya. Imana yahagurukije interahamwe yajyaga yica abantu, yarazaga igasahura ahangaha ku Giseleziyani ikica abantu, ariko yarazaga ikangaburira, yarazaga ikangaburira, ikama ibyo kurya, ikama ibyo kunywa, ariko ikama ibyo kurya, ikama ibyo kunywa, ariko ntabwo yo umugambi wayo wari wo kungaburira no kuntunga, ahubwo hari ibindi hari yakekaga hirya y'ibyo ngibyo. Njye ukuntu nabyibazaga,
yakekaga ko hari zangira umugore wayo, kuko hari abantu bazi yuko ibya Yesu bitarama, hari abantu bazi yuko ibya Yesu bigira igihe bigata agaciro. Oya, ntago bijya bita agaciro. Yesu ntabwo ajya ahinduka mu bihe byiza no mu bihe bibi, ntabwo ajya ahinduka. Ubwo rero iyo nterahamwe yarazaga ikangaburira, kavuga ni dore cya gikona cyagaburiye Eliya, nanjye ikangaburira, ariko ntabwo yigeze imbohoza, nta muntu wigeze imbohoza. Uko nasenze Imana nkabisaba Imana, Imana yarabinkoreye, Imana irandinda, irinda ubugingo bwanjye. Nubwo nari nyemereye ngo umubiri nibashaka bawica urw'agashinyaguro, ariko yo yashimye yuko indindira n'umubiri. Imana ishimwe. Imana yandindiye umubiri, Imana yandindiye ubugingo, na n'uyu munsi ndacyakorera Imana, na n'uyu munsi ndacyagendana n'Imana. Hamwe n'ubu buhamya, ijambo twatangiriyeho nababwiye nabasomeye ryanditse mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohani hariya mu bice 9 umurongo wa 3, Yesu ngo bamuzaniye umwana wavutse ari impumyi, ko baramubajije batese mwami ari uyu nguyu, ari n'ababyeyi be, ninde wakoze icyaha muri bo? Yesu arababwira ngo uyu nta cyaha yakoze cyangwa ababyeyi be, ahubwo ni ukugira ngo imirimo y'Imana yerekanirwe muri we. Nanjye rero igihe cyarageze ku itariki 28 z'ukwezi kwa 5 muri umwaka wa 94, urumva guhera ku itariki 6 twari mu mibabaro, twari mu bikomeye. Tugeze kuri iyo tariki ya 28 z'ukwezi kwa 5, Imana nanone ishima kongera kunyereka imbaraga zayo, ishima kongera ishaka kugira ngo igire ikintu ikora kuri njye, ku buryo n'abazambona abo nzabwira Imana ko yanzigamye nabo bakazajya babona imirimo Uwiteka Imana yakoreye kuri njye. Haleluya. Ibyo nanjye ndi umugabo wo kubihamya. Hari ababibonye twabanaga hariya mu kimicanga, babibonesheje amaso yabo kuri uwo mugoroba wo ku itariki 28 z'ukwezi kwa 5, nibwo narashwe n'abantu ntazi. Twari duhagaze hanze kuri iyo nzu nabagamo, nabanaga n'abantu benshi kubera ko njye nari nariharurutswe, ubwo abandi babaga mu mikoki, ubwo abandi babaga mu bihuru, ubwo abandi babaga bihishe. Njyewe nari naratinyutse urupfu, ntabwo nigeze nihisha, ntabwo nihishaga kuva kiriya gihe kugeza Jenoside ihagaritswe hano mu mujyi wa Kigali. Ntabwo njyewe nigeze mburabunda cyangwa nihishe. Oya, naratinyukaga, abicanyi barazaga bakambona ndetse bakanamvugisha ndetse bakanambaza ngo uri bwoko ki, nkababwira nti njyewe ndi ubwoko bw'Imana. Dukwiye no kujya duhamya abo turi bo. Narabwiraga nti njyewe ndi ubwoko bw'Imana, nuko Bibiliya imbwira icyakora niba mushaka kumenya icyo munyita cyo mwebwe, ngiye irangamuntu yanjye. Nabahaga irangamuntu yanjye nkabwira niba mushaka kumenya icyo munyita mwebwe, icyo munyita cyo, ngiye irangamuntu yanjye nimuyisome. Ariko njyewe mu buhamya bwanjye ndabahamiriza ko ndi umwana w'Imana, ndabahamiriza ko ndi ubwoko bw'Imana. No mu bihe bibi burya iyo duhamije Imana nayo iraduhamiriza. Ubwo naratinyutse kuko nari naratinyutse urupfu n'urw'agashinyaguro, nari nararutinyutse, n'amakuru yose narayumvaga, nkumva sinshaka kuba muri iki gihugu, nkumva iki gihugu ngisigayemo nagisigaramo njyenyine, nkumva ko abantu bose bagombaga kwicwa bapfuye byarangiye.
ariko imana yo yari yarizigamiye abantu bayo bo guhamya ibyayo bo kuvuga gukomera kwayo. Kuri iyo tariki rero nibwo turi kumwe n'abandi bantu, sinzu abantu narashwe n'abantu ntazi, isasu neza ryari ryapimwe mu mutima nuko turi kuvugana kuri radio ariko amashusho atagaragara. Iyo amashusho yagaragaraga mfite ukuboko hano kwacitse kuracika kuvaho barandasa, ariko ibigaragara isasu ryari ryapimwe umutima ariko rihusha umutima bitwara ukuboko, ukuboko kuragenda kuramenagurika amagufa aramenagurika. Niba abajya twese abenshi tujya tubasha kugura inyama tukabona uburyo bari abantu bo mwibagiro batema umufupa igufa rikajanjagurika, nuko igufa ry'ukuboko kwanjye ryari ryabaye ku buryo nta nubwo nta n'amaraso yavaga kuko igufa ryaramenaguritse ukuboko gucikamo kabiri hasigaragaho k'inyuma gusa kari gafasheho. Iyo nza no gutinyuka, iyo nza no kubona icyuma hafi aho nk'uko nari naratinyutse, ubundi nashoboraga guhita nkatako kabiri kari gasigaye kugira ngo icyo gice cyananabaga kiveho. Njye ubwo byari mu bitekerezo byanjye nk'umwana w'umuntu, ariko Imana yari mfiteho umugambi, Imana yari izi ko nzayikorera, Imana yari izi ko nzahamya gukomera kwayo. Hamwe n'iri jambo twasomye, nta cyaha nari nakoze, nta n'icyaha ababyeyi banjye bakoze kugira ngo habeho kurimbagurika gutyo, ariko kugira ngo imirimo y'Imana igaragare igaragarire no kuri njye, akaboko yarabyemeye yuko gacika. Ubwo abantu twari kumwe nagize gutya mita nikubita hasi, naguhe igihumure nikubita hasi na karimwe ndavuga nti ndapfuye Yesu we. Abantu bari hafi aho nabo baravuga ngo yo ngo wa murokore baramwishe, ariko abantu baranterura banjyana ku gitanda kwa kuboko kwacitse, ubwo barafata igitambaro barazikaho nta hantu nashoboraga kwivuriza. Ngo nararyamye muri icyo gihe bari banryamishije aho ngaho, nibwo nagize umutima ubabaye cyane ndavuga nti yo ntimana ncitse ukuboko nkiri mutoya. Iyo mbabarira ngapfa aho kugira ngo mfere ubigutya, ncitse ukuboko nkiri muto ntacyo nzimarira, numvaga nta kintu nshobora kwimarira kubwo ubuzima bwanjye burangiye. Ndavuga nubwo rero ubu sinzashaka sinzabyara nta kintu nzakora, hazamo kwiheba mu mutima. Ariko muri uko kwiheba imbaraga z'Imana ziramanukira zimanukira umutima wanjye, numva ndongeye ndakomeye, numva umunezero mwinshi cyane uje mu mutima wanjye. Yo Imana ishimwe, no mu bihe bikomeye ibana natwe, no mu bihe bikomeye iraduhumuriza. Numva ijwi rije muri njye rimpumuriza, numva ndahumuye, numva gukomera kuraje, ndavuga ngo Mana. Nibwo nahigiye umuhigo imbere y'Imana ndavuga ngo Mana, wemeye ko ncika ukuboko nkiri mutoya, ngo ariko nzagukorera, nanjye ntabwo nzakureka. Ndayibwira ngo ibigaragara singipfuye, nahise numva muri njye ijwi rimbwira ko ntagipfuye. Ndavuga nti Mana, nanjye icyo nkwemereye ibingibi ukoze ni kubishimye, ariko kuboko kumwe gusigaye nzagufatisha Bibiliya n'indirimbo, nzajya nzamuka imisozi, nzagenda za kibuye na za gikongoro, nzagenda mvuga ubutumwa bwiza, mvuga gukomera kwawe, n'abantu bazajya bihana kuko nibimuga bigushima, bazajya bihana bagukurikire kuko babonye ikimuga gikorera Imana. Ariko Imana ishimwe, ntabwo yigeze yemera yuko nyikorera mfite ukuboko kumwe, ahubwo yashatse ko ririya jambo risohorera kuri njye
ry'uko imirimo y'Imana igaragarira kuri twebwe, nanjye imirimo y'Imana igaragarira kuri jye. Imana ishima yuko nyikorera afite amaboko yombi. Ukuboko kwanjye nta muntu waguteranije, Imana ubwayo niyo yanteranije. Yewe Mana yanjye, hari abagabo bo kubihamya, hari ababibonye. Uretse kuba yenda naragiye kwa muganga nyuma bakagerageza kumfasha ku byerekeranye n'inkovu, ariko ubundi gufa Imana yararyiteranirije. Dufite Imana iteranya amagufa yacitse, dusenga Imana izura bapfuye. Irya Mana yazuye Lazaro no mu gihe cya none irakora. Imana yazuye Lazaro no mu gihe cya Jenoside yarakoze. Ibana n'abantu, ikiza abantu, itabara abantu, ikomeza abantu. Imana yacu twarayibonye, Imana y'igihugu cy'u Rwanda twarayibonye, Imana ikorera mu isi yose twarayibonye. Na n'uyu munsi wa none ikaba iri kumwe natwe, na n'uyu munsi wa none turahamya imbaraga zayo. Kandi Imana koko yabonye kugambirira kwanjye, yabonye urukundo nyikunda. Nshuti bene data, Imana igipima urukundo tuyikunda, igireba ko tuyikunda urukundo rwo mu mutima, igireba ko tuyikunda urukundo rumaramaje. Tugomba gukunda Imana urukundo rumaramaje. Imana yarabibonye, ibona ko namaramaje, ibona yuko no kuyikora afite ukuboko kumwe nabyo nzabikora. Imaze kubibona, imaze guteranya ukuboko kwanjye, yamiguriye umuhigo. Nyuma ya Jenoside navuze ubutumwa hirya no hino, navuze ubutumwa hariya mu ntara y'Amajyaruguru aho twitaga mu Ruhengeri, narahamije gukomera kw'Imana. Navuze ubutumwa mu ntara y'Uburengerazuba aho bita za Karengera, hariya ku musozi wa Bisesero, hariya ku musozi wa Bisesero. Nabwiye abantu baho imbaraga z'Imana, nabo bumva ubutumwa bw'ihumure. Haramutse hari abantu baho babasha kumvira radiyo Inkora Mutima, nabo babihamya yuko nabanye nabo. Nigeze njyayo na korari Ishimwe ya hariya Ikarongi, hariya ku mudugudu wa Gatwaro. Nigeze njyayo na korari Hoziana, twavuze ubutumwa bwiza, kandi abantu twababwiye gukomera kw'Imana. Kandi turashima Imana yuko hari abantu bahindukiye, hari abantu bakurikiye Imana. Nubwo bari abantu nabo baciye mu bikomeye, baciye mu bikomeye, ariko bumvise yuko hari ihumure, bumvise yuko hari ubutumwa bw'ibyiringiro, nabo bafata umwanzuro. Hari bamwe muri bo bafashe umwanzuro wo gukurikira iyo Mana yacu, bafashe umwanzuro wo gukurikira Imana ivuga, bafashe umwanzuro wo gukurikira Imana ikora ibitangaza, bafashe umwanzuro wo gukurikira Imana irinda, Imana yabarinze, Imana yabanye nabo. Kubw'ibyo rero ndashima Imana, nibyo koko yampiguriye umuhigo, kandi na n'uyu munsi turacyakorana, na n'uyu munsi ndacyayikorera. Imana yarandinze, twakomeje kubana. Nubwo nagiye niheba kubwe intege nke z'umutima, ariko Imana yangiriye neza ikomeza kubana nanjye, yarandinze. Igihe kiragera nagiye ngira toroma yo mu mutima, ariko nkakomeza gusenga Imana. Ndabwira abanyumva ngo burya Imana ikiza toroma yo mu mutima. Iyo wagize ibihe byo gusenga ukegera Imana, negereye Imana iramfasha. Kandi igihe cyarageze, nubwo mu mutima wanjye nari naragambiriye yuko ntazashaka umugabo, ntazabyara abana, nkavuga nti nzabyara abana, ntazajyana iwacu, se mbese ngira ibintu byo kwiheba. Ariko Imana yakoreye muri njye, igenda inkuramo, igenda yoroshya imibabaro yose. Imibabaro yo ntishobora kuvaho, birumvikana, kandi umuntu ntashobora kuyoberwa ibyamubayeho uri umuntu muzima ufite ubwenge. Ariko Imana yagiye imfasha inyambika umutima w'imbabazi. Ndashima Imana ko kugeza uyu munsi wa none nta muntu dufitanye ikibazo, nta muntu w'Ikarongi dufitanye ikibazo, nta muntu wahe Kigali dufitanye ikibazo, nta kibazo mfitanye nabo, kubera yuko nabashije kubana n'Imana. Nasabye Imana imbaraga kandi irazimpa, indinda umutima wo guhora, indinda umutima, ima umutima wo kubabarira, impa kubabarira. Ni imbaraga zituruka ku Mana,
kuko kubwibyo twabonesheje amaso yacu nibyo twumvishije amatwi yacu ko twumvaga na byinshi abantu badutukaga imbona nkubone ariko kuko twasobanukiwe neza yuko abantu b'Imana bakwiye kugira imbabazi tugatanga ubwo butumwa tukavuga iby'iyo mirimo Imana tudafitanye urubanza ndashima Imana ko nta rubanza mfitanye nayo nta rubanza mfitanye n'Imana yanyambitse imbaraga zo kubabarira yakoranye nange yabanye nange na n'uyu munsi ndacyayikorera ndi umukozi w'Imana hariya mu itorero rya Nyarugenge nyikorera numva nemye kuko nta muntu dufitanye urubanza bene data nshuti bavandimwe birakwiye yuko hari ikintu Imana ari ijambo Imana itwifuzaho iki Imana itwifuzaho niki ubuhamya ni burebure uko Imana izajya igenda inyongerera ibihe byo kubaho no kuba nabasha kwamamaza inkuru zayo nzakomeza njye mbaho ubuhamya ariko Imana yangiriye neza yaje kunyubakira urugo ndabyara ndaheka mfite umutware mfite abana ubu ndakorera Imana mpamye Imana ikora imirimo n'ibitangaza ndafite amashimwe menshi Imana yakarama Imana yagahoraho ndayishima cyane kuko yankomeje umutima kandi kuko yambereye Imana ariko hari iki twifuzaho hari iki nyifuza hari icyo yifuza kuri bene data hari icyo yifuza ku banyarwanda batuye uru Rwanda hari icyo yifuza kuba twumva kubumvise akaga kagwiririye iki gihugu iki Imana yifuza nuko twagira imitima imenekeye imbere yayo ni Imana itabangikana n'icyaha abagiriwe nabi Imana iratwifuzaho yuko twababarira kandi abakoze ibyaha Imana ikatwifuzaho yuko nabo basaba imbabazi bakihana tukubaka igihugu cyacu tukubaka itorero ryacu tukubaka u Rwanda rwacu tukabumwe tukabana tugasabana tugasangira nuko Imana itwifuza niko yifuza abanyarwanda abumva rero ubu buhamya abumva iyi mirimo Imana yakoze mu nyemerere dufatanye kugambirira tuvuge ngo mbese imitima yacu turayikuzaniye mwami imitima yacu tuyihereza Imana imitima yacu tuyiha Imana kuko ntabwo ari twe twabyishoboza kuko Pawulo we yaravuze ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga Kristo ni uduha imbaraga Kristo ni utanga imbaraga kwihana ku bakoze ibyaha Kristo ni utanga imbaraga zo kwihana ku bagize intege nkeya Kristo ni utanga imbaraga zo kubabarira kubagiriwe nabi ariko abanyarwanda Imana iradushakaho yuko tugirirana imbabazi Imana iradushakaho yuko dusabana imbabazi abakoshereje abandi bagasaba imbabazi abagiriwe nabi nabo bagatanga imbabazi niki Imana itwifuzaho twese tugafatiriza tukafataniriza hamwe muri Kristo Yesu igihe cyose tukiri muri iyi si ndetse tukazatabaruka tutariho umugayo nuko Imana itwifuzaho nuko Imana idushaka muri magufi nubwo buhamya mbahaye hari n'ibindi byinshi Yesu yankoreye ariko ibyo ari byo byose Imana yabanye nanjye Imana narayisenzira nyumva nabonye imbaraga zayo reka rero dusenge uwaba wumva imbere y'Imana hari icyo yabwira Imana ntawe tubwiye ngo avugire imbere y'umwana w'umuntu ahubwo waba waraciye mu mibabaro ushobora kuba utaragize nk'iyanjye ushobora kuba waragize irenzi yanjye ushobora kuba warashinyaguriwe kundusha ushobora kuba warababajwe kundusha ariko ndakubwira ngo hari Imana y'imbaraga ndakubwira ngo hari Imana yomora umutima ca bugufi rero imbere y'Imana kandi muvandimwe nawe turimo twumvikana kuri iradi nkora mutima nawe niba wumva haraho waba waragize intege nke ntuhamye Imana uko bikwiriye ntugendane n'Imana uko bikwiriye ahari hari icyo umutima ukurega yuko na utabaye umunyarwanda mwiza wo kubaka igihugu cyacu mu gihe nk'iki ndakwinginze ngo nawe uce bugufi imbere y'Imana Imana yacira cyababarira kandi
irindi jambo nabwira abanyarwanda mu gusoza ndagira ngo mbabwire ngo duhumure imana yacu iracyariho duhumure nubwo turi mu bihe bikomeye nubwo ibihe byatubereye bibi nubwo isi yose yumvise kubabazwa kwacu ariko nagira ngo mbabwire ngo duhumure kuko haracyariho ibyiringiro banyarwanda muhumure haracyariho ibyiringiro haracyariho ibyiringiro hari umunsi tuzabana n'Imana yacu haracyari ibyiringiro hari umunsi tuzahanagurwa amarira ku maso haracyari ibyiringiro reka nkwinginge nawe wumve yuko wakira ibyo byiringiro mu mutima wawe ugambirire kwiyubaka ugambirire kubaka itorero urimo ugambirire kubaka igihugu urimo ugambirire gukorera Imana no gukorana n'Imana kugeza ubwo Yesu azatwishyira yatujyana yahura natwe akoresheje urupfu twaca mu nzira y'urupfu ndetse yagaruka tukiri mu isi tukumva yuko natwe dufite ibyiringiro byo kuzamusanganira ibyo nibyo nakwifuriza munyarwanda uri kunyumva ndetse n'abandi bose babumvira radio tugira ibyiringiro kandi duhumure kuko umwami wacu ari kumwe natwe kandi dukomeze twumve ngo kubakunda Imana byose yifataniriza hamwe kubazanira ibyiza hari ibyiza Imana yaduteguriye ngo hari umunsi tuzahanagurwa amarira ku maso kandi tuzahabwa ingororano kandi tuzambikwa amakamba ibyo ngibyo turabyizeye nk'ukuri kuko ni ijambo ry'Imana kandi n'Imana idahinduka reka dusenga Imana duce bugufi dusenga Imana kubw'ubu buhamya ndagushimye Imana ndagushimye kubwa imirimo wankoreyeho ndagushimye mwami kubwa imbaraga zawe zabanye nanjye ndagushimye Imana kubwa uburinzi bwawe bwabaninye nanjye none data mwiza ugira neza kubwayo mashimwe ndi kubwira mwami abatuye iki gihugu ndetse n'abandi bose bumvira radio nkora mutima ndakwinginze kugira ngo imitima yose gutegeye amatwi mani ce bugufi imbere yawe uyisukire ku mbaraga zawe mu izina rya Yesu Kristo aba mwama afite imitima inaniwe abafite imitima ibabaye mu gihe nk'iki ubakomeze kandi ubahembure ijwi ryawe ribongorere yuko hari umunsi umwe tuzaruhuka imiruho n'imihati imbere yawe kandi mani igira neza komeze gutanga ihumure mu gihugu cyacu komeze kubana n'abababaye ukomeze kutugirira neza kugira ngo mana imbaraga yawe komeze kukorera hagati muri twe urakoze mana nziza urakoze mana ndagushimye kandi nizeye yuko ufite umugambi mwiza kuri iki gihugu ndetse no ku bantu bawe mu isi yose mu izina rya Yesu Kristo niho mbisabye shima nizeye amen.